Ushobora kumbwira ahantu, ushobora kumbwira ahantu ibyo wabishyize? Nyine reka makubwire. Ubugari bwose waba uri bubushyira he? Urabona ubugari wansigiye wowe? Ubugari. Wabonye ubugari waraye uri ukuntu bwanganaga? Ni sarukondo waburiye. Rukondo se yaburiye abushyira he? Reka nze nkwereke sha. Yababa we, kagashenzi kagiye he? Nyende! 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 Ubugari wowe! Nyende! Abona ngo ubugari bwose ahurya akawumara. Ngenda nta gisozi se yanjye muri nyende. Kananyiri. Ariko umva ko bavuga ngo iki? Araramuka agarutse arambo. Byanga byakunda aragaruka. Mani mfashe ntaze kuzana na se gusa cyangwa nyine. Basanga ari njye uri ku rugo nyine. Nta n'ibindi biryo mutekereje ikomeza nono. Nta bindi biryo ndibuze guteka. Naho nanabiteka ndibuze kubirya njyenyine. Kuri kwivugisha biteze? Nyende. Nyende yaragiye hariya hanze. Karibu. Ntabwo ari iyanjye ni Nyende, usanze ndimo mpamagara Nyende. Nyende agiye hariya hanze sheri yaraje. Yari arimo arya. Yari arimo arya nyine. Yari arimo arya arangije ajya hanze, yaragiye kuyandurura. Ntacyo wari umeze ute se? Sheri ko wambaye neza noneho. Eka ni ibisanzwe. Sheri, ahubwo se Nyende ntabwo muhuye? Wapi, kakana kacu. Kakana kacu. Sha nakubonye. Nakubonye? Buriya araje akureho isahani. Wari uje se? Nari nje kugusura sha, nari ngukumbuye maze. Tujye mu nzu nyine. Tujye. Ese ubundi wanjye ngo usanzwe unyakirira hanze? Tugende n'ubundi nari ngukumbuye sheri. Kimbere nyine. None se reka. Wa wicaye ndaje. Wa wicaye ndaje.